Kwa kane ukwezi kwa chumi tariki chuminesha tu wilima kumyawe na kabiri wino muso magana biri mirongo ine ni tanda tu umaka mrikumwe na aposo Dr. Paulo Gitwaza wino muso wakane umisi mirongo ine murugendo kwa churugo kuyiriza no gusenga hasiga imisi mirongo itatu ni tanda tu ngo turusoze isezerano ry'umunsi kubera amasengesho yawe ngiye kwitura abakubabaza kubabazwa gitabo cya kabiri cy'Abatesalonike igice cya mbere ku murongo wa gatandatu kuko ari ibitunganiye Imana kwitura abababaza kubabazwa barakuboneye barakubabaza bakugiriya nabi wewe urarira ntiwabasubiza ushaka mu maso hanjye urandirira unyereka karengane wagize wakorewe ibyo bagukoreye ibyo bakuvuze byose urabinyereka ndabibona bigeri wanjye umva uko Uwiteka akubwiye ngo kubera amasengesho yawe abakubabaza ngiye kubitura nabo ibibabaza ngo kuko ngo nibitunganiye Imana kwitura abababaza kubabazwa Mana nagushima ko ubwingorano nyinshi ariko ari n'izugororera abatubabaza nabo ubaha kubabara ibyo badukorera nabo bakabikorerwa ibyo batuvuga nabo bakabivuga uko baturiza nabo bakabirira ndetse biragoye gusumirwa n'amaboko yawe biragoye kwiturwa nawe ndagushima ko rero ugiye guhoza umutima wa mwene data ugiye kumugirira neza umuha kwitura akabona bamubabaza mwami uburyo barimo bacishwa nawe muri icyo gikombe muri ayo marira nabo bakamenya ko kugira nabi ari bibi Imana ndagushima ko ukunda abawe kandi ukunda abere kubabazwa babazwa nawe kubabaza urakoze ko uduhoreye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.